Buri uko bwije n'uko bukeye, ikiremwamuntu kirakomeza kugenda cyangirika, haba mu mitekerereze, mu myumvire ndetse no mu myitwarire. Nta yindi mpamvu, ni iri koranabuhanga ryaje rigahindura ibintu byose, aho ikiremwamuntu byibuze ku munsi gishobora kureba kuri telefone inshuro zitagira umubare. Nyamara nta kindi abantu baba bareba cyane gihambaye, ni amashusho agiye atandukanye, haba ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, TikTok, YouTube na Instagram. Benshi bakunda gukururwa n'amafoto agiye atandukanye y'abantu bivugwa ko ari abantu beza, bafite ikimero bakurura abandi. Reka twinjire neza neza muri iki kiganiro, ugenda usobanukirwa na byinshi byihishe inyuma ndetse no kugaragara kw'abantu bambaye icyo twakwita ubusa. Gusa niba ufite imyaka 18, iyi video ntiwirirwe uyifungura. Nguhaye ikaze, ngenda Yoshida Movie Rwanda nk'ibisanzwe. Benshi muri iyi si dutuye bakunda kureba filime zigiye zitandukanye. Abasobanukiwe na filime bagenda barushaho gukunda izi filime. Nyamara abantu baziyobora, abantu bazikina, hari byinshi bashyiramo, hari byinshi bashyira muri izi filime bigakurura amarangamutima y'abantu. Ndavuga uduce duto cyane dushobora kumara umunota umwe cyangwa se amasegonda, harimo abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina. Nyamara benshi bakunda kureba izi filime bakurikiyemo byinshi muri ibyo bintu baba bareba. Izi filime zikomeza kugaragaramo amarangamutima ndetse no gukurura abareba izi filime. Bigaragara yuko aricyo kintu cya mbere gikurura abantu bareba filime zigiye zitandukanye. Ntabwo ari mu Rwanda gusa, ahubwo ni ku isi, mu bihugu bigiye bitandukanye, si Hollywood cyangwa se mu bindi bihugu bitandukanye, ahubwo ni umuco w'abantu bategura izi filime, dore ko ikiremwamuntu gikomeza kugenda gikururwa n'amarangamutima. Ese ni ibiki byihishe inyuma yo gukina izi filime bagashyiramo aka gace? Ese ubundi izi filime zikinwe iki gice nikijyemo, ubundi izi filime ntizarebwa? Igisubizo ni hoya. Ikiremwamuntu gikunda kureba ibintu gisanzwe kizi. Gusa ibyinshi bareba mu mafilime agiye atandukanye ntibyangiriza imitekerereze yabo ndetse no kwifuza mu buryo budashoboka. Rimwe na rimwe hari abareba filime bakishyira mu mwanya w'abantu bazikinnye, nyamara agahinda kakabageraho, cyangwa se bakareba filime maze imyumvire n'imitekerereze y'ibyo babonye bigatangira kwangiriza ibitekerezo byabo, nk'aho mvuze cya gice kigaragaza amarangamutima ndetse n'urukundo rwihariye. Ibi bikomeza kwangiriza ikiremwamuntu. Nkwibutsa gukanda subscribe kuri Yoshida Movie Rwanda kugira tujye tubana muri video zigiye zitandukanye. Ndagushimiye cyane. Niba iyi video wayikunze, tuzahore mu bindi biganiro bikurikira. Umbwire icyo ushaka ko twazagarukaho. Jah bless.